ntabwo byoroshe. Andika ayo matariki, ko ariyo matariki mu buzima bwe yamubabaje. Arambabaza ayo matariki nayo, ariko nta kundi, ku isi dutwaye. Reka nongere mbabwira andi mateka atoroshe, ariyo ya nyuma. Twabonye umunsi mubi, umunsi wo kwa mbere watubereye umunsi mubi, umunsi tutazibagirwa, umunsi wo kubura umwana twabanye nawe. Ntabwo byoroshe, ntabwo byoroshe. Umuntu wamubujije ubuzima yaratwandikiye, atwandikira ko yamukunze, Ngabire akamwanga, ariko aravuga ko azamubona, ko azakora ibishoboka akamubona, ariko ntabwo byoroshe. Turamubwira ati se wa muntu we, ku mwana wanjye yagiye kwiga, ko twamutumye kwiga akagenda akiga akarangiza, ko azakundana nyuma ko atari igihe cyo gukundana, ko ari ku ishuri, wamureka akiga. Arakomeza aratwandikira, natwe turamwandikira, turamusubiza, uko atwandikira tumusubiza. Niko umutware yandikiranaga nawe, nanjye niko nahamagaraga Ngabire mubaza ngo ari he, kuko yari yambwiye ko agiye muri stage. Niko nahamagaraga Fifi tumutumira message, niko twahamagaraga Jafeti, niko twasangiranaga amakuru, niko Jafeti twamukuye muri siporo, niko mukuru wanjye mama Loisi tubanaha, turamuhamagara tumubwire ibyo turakubona. Mu minota mike uwo muntu adutumira umupanga ngo ari bumwicishe. Ngabire ndahamagara ndamubura, Fifi arahamagara aramubura na wacu, natwe ntitwabyumva, biraducanga, tubura uko tubigenza. Abavandimwe twarahumaniwe, ariko mukomere, ntabwo tugomba guheranwa n'urupfu, urupfu ruzashiraho, mukomere. Murakoze cyane, Imana ibarinde mwese. Akane ndifuza ko muzirikana rero ni nuwa Karisa Gahorihori na Reniya. Ngabire yavutse tariki ya 18 z'ukwa karindwi 2007, nk'uko mwabibonye ku foto twagiye tugerageza kubereka. Ngabire yakuze nk'abandi bana, ashimishije, ateye irega, ari umwana ukunzwe kandi unejeje mu muryango. Twese twamwishimiraga ku buryo kereka abatamuzi, ariko Ngabire yari umwana wifuzwa mu muryango n'uwo ari we wese, ku buryo bose bifuzaga kuba ubonye umwanya ko yaza kuba iwe cyangwa akabana nawe, cyane nk'uko biri muri bo byumve. N'umwana wakundaga abana cyane, nabo bakamukunda cyane. Rero Ngabire arabikurikirana. Mu masaha twari tushoje ibyo, aratubwira ati abonye ubutumwa bamubwira ko babonye imirambo 2 i Rulindo, harimo umukobwa uri hasi n'umusore wiyahuye. Ubwo nari kuko cyo twakoze, kuko ubwo nyine bamara kumwica bohereje amafoto, babaza nyirasenge ati ese Ngabire wamenya ko yagiye yambaye atya? Arabwira ati nibyo, mu gitondo ni gutya yagiye yambaye, niwe nta kabuza. Ubwo twahise duhaguruka ku kanya, twumvise ayo makuru duhita tujya i Rulindo. Nahageze mbere nsanga uwo mugizi wa nabi we yakabikoze n'ubundi, yamwishe nk'uko ifoto yari yanaduhaye n'ubundi, aho yari aryamye yabikoze. Mubona nawe ari mu mugozi ho, yamaze kubikora nawe arimanika.
turumirwa turamanjirwa kuko amakuru arenze ayo twari kumenya menshi y'uburyo Ngabire yageze Rulindo, wabikoze uwo twakabibajije nawe yaragiye, ubwo tuyoberwa uburyo ki Ngabire yashimuswe n'ukuntu yagiye. Gusa Ngabire ubwo tuhageze inzego ziradufasha, zikora ibyo zagakoze, zirambwira ati rwose uyu mwana ntabwo tubyanzura ariko ashobora kuba yashimuswe, kuko ndebye igikapu cye n'ubundi harimo irangamuntu n'imashini gusa, bivuze ko uyu mwana ntabwo yari afite ahandi, yari afite urundi rugendo rwo kugira ahandi yari bujye. Bakora ibyo bashobora gukora, ubwo baduha umubiri turawuzana tumugeza kuri morgue. Ubwo byabaye ibyo byose ibyo ijoro ryo kuwa mbere, kuwa kabiri niho twabashe nko hafi saa sita niho twabashe kumenya ko umwana yishwe, ariko duhita turuduka twirukanka tujya kureba ati ese nibyo niwe n'ubundi, kuko aho yagize hari hafunze. Ubwo dusanze ari we nyine, twakira ibyabaye. Ibi rero mbivugiye ntabwo ari gutinda mu magambo. Urupfu rwa Ngabire rwatubabaje, ruradushengura, ariko twagiye dukunda kubona abacuruza amakuru bahimba inkuru zitari zo kandi zitari nziza. Nta n'umwe ushaka baba babizi batabizi, ntawe ushaka kuvuga urupfu rw'umwana yapfuye n'uburyo yishwe. Nta kibazo, mwakoze kudutabara, mwagize neza. Nibyo nashakaga kubasangiza kuri bike by'urupfu rwa Ngabire, ukuntu tubuze umwana mu buryo bw'amaherere tutari twiteguye. Murakoze, mugira umugoroba mwiza. Narakoze cyane. Ni umugoroba ugoranye cyane, ariko mu kwihangana dukomeze kwihangana. Ndasaba mama Nelly nawe ngo yigire hafi, nawe agira icyo atubwira. Mwiriwe. Umunsi nk'uyu umuntu ajya abura aho ahera. Njye mpagaze aha ngira ngo ntangirire abagiye kuvuga ariko badahagaze aha. Urupfu ntabwo ari umushyitsi, twese turarumenyereye, ariko ntirumenyerwa. Akaga n'agahinda ko gupfusha ni kimwe, ariko ako kudashyingura karenze ako. Hari abantu, abavandimwe, aba nyirasenge ba Ngabire bataraha kandi bamureze. Noniya yareze Ngabire ari uruhinja, ari primaire, ari muto cyane. Agahinda ka Noniya ntawagasobanura. Yasabye ngo tuwamubere, ariko amagambo Noniya yavuga sinayashobora. Rero Noniya yohereje audio nka nyirasenge wamureze ari uruhinja, amwitezeho byinshi, nkuko Ngabire yamwitaga mama we. Muzi ko Ngabire yabuze nyina ari muto cyane. Uwo nyina rero wamukundaga na Ngabire amukunda, ntamushyinguye, afite agahinda karenze, niko tugiye kumva. Reka bapuringe audio, nawe amarangamutima ye ayasuka imbere y'abantu. Murakoze. Kandi muraho, ndabasuhuje abadutabaye. Ni ukuri Imana ibaha umugisha. Mbere na mbere rero ndamanza nshima Imana, ndashima Imana kuko ariyo nyiribihe, niyo mugenga wa byose. Ndashima Imana kuko ariyo yamuduhaye Ngabire. Ndashima Imana kuko ari nayo yamwisubije.
ndashima Imana kuko yamuduhaye muri aka gahe twabanye nawe, twabanye neza. Izina ry'Imana rihimbazwe. Imana yarakoze kumuduha. Ndakomeza rero nkomeza umuryango wa papa, umuryango wa Gahorihori bose aho bari ngo bakomere. Imana irabizi. Imana irabizi. Mukomere, natwe turakomeye nubwo bitoroshe. Natwe turakomeye aho turi. Reka nihanganishe cyane cyane umuryango wa Kalisa, ise wa Ngabire. Reka nihanganishe abavukanyi ba Ngabire, bakuru be, barumuna be. Reka nihanganishe n'abandi bose mwifatanyije natwe. Mwakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Mwakoze kuhatubera aho tutari. Ndakomeza rero mvuga amateka ya Ngabire. Twabanye neza. Jyewe ndi nyirasenge wa Ngabire. Ngabire twabanye, niba ntibeshye, 2013 cyangwa 14. Twabanye mama we akimara gupfa. Twabanye umutware wanjye amusabye Kalisa aramuduha. Tumuzana ari umwana muto warutaha abanjye gatoya. Ababera mukuru wabo mwiza. Ababera inshuti, baramukunda, nawe arabakunda. Ambera umwana mwiza. Amateka ya Ngabire ntago byoroshe, ntago mfite aho nyahera, ntago mfite aho nyasoreza, ariko birakwiye ko mvuga. Birakwiye ko mvuga. Ngabire rero twarabanye, tubana ari umwana muto. Ariga, ahera mu wa 2, mu wa 3 primaire, arangiza 6e primaire. Arakomeza yiga segondere, nayo yari ari mu wa 6, ariko arangije trokome aratsinda. Nanjye nari ndi kubona ibyangombwa, ndi kujya muri Canada, kubera niba navuga ngo ibyangombwa byo kuza ntabwo byashobokaga ko muzana, ariko ntibyari byoroshe ko musiga nk'umwana wanjye. Ngabire turabana, gahunda zose nkazimubwira, nkamubwira ariko nzakoresha uburyo bwose tuzajyana. Ngabire byose yari abizi kandi yabyitwayemo neza. Reka nsubire inyuma mvuge ku mateka y'uko twabanye, n'ibyo ndongera mbigereho. Ngabire yitwa mukunda abantu, yitwa nshuti ya bose. Ngabire arazi kubana. Ngabire yari inshuti y'abana. Ngabire yari inshuti y'abakuru n'abato. Ngabire twabanye neza. Ngabire yandereye abana, babera mukuru wabo mwiza. Ngabire rero wavuga ibye, ntabwo abivuga umunsi umwe, ntabwo abivuga isaha imwe, ntabwo abivuga ukwezi, ntabivuga umwaka ngo birangize, ariko ndagerageza mvuge mu bike. Ngabire yabanye nanjye neza, abana n'abana banjye neza, twese mu rugo tubaniye neza. Yewe wari ukubana n'abana banjye, yararanye nabo, yakinye nabo, yabigishije uturimo tumwe na tumwe, yabigishije nko gukoropa, akabigisha uko boza amasahani, abigisha kwigaburira, abigisha agashyira nk'imyenda mu mbasa, akabereka uko bamesa bakamuzambiriza, ariko akabazana ngo baze bafure hamwe.
bakina hamwe, bakina baro, bakina amagare, arabigisha. Gabire yewe yabajyanaga no mu bya Jiya. Gabire yabanye nabo neza. Ntabwo byoroshe kubyakira ko Gabire atakiriho, ariko ubwo nuko buri muntu wese aba afite umunsi we, isaha ye, Imana niyo ibifite mu biganza byayo. Gabire rero nabuze aho mbihera n'aho mbisoreza, ariko ndabivuga. Gabire twabanye neza. Gabire mfata igihe cyo kuvuga ngo nze muri Canada, turajyana i Ruhengeri, tuhamarana icyumweru, tujyana i Kigali kwa mukuru wanjye kwa Roger, tuhamarana icyumweru turi kwitegura. Ariko nkajya numva ambabaje cyane ko nsize umwana inyuma, ariko nkamukomeza nkamubwira ko nzamuba hafi, ko ntacyo azamburana, nkamubwira ko nzakora ibishoboka byose nkamujyana, mubwira ko atagomba kumpemukira, mubwira ko nzamuboneraho umugisha, ko Imana izamumperaho umugisha, nanjye nkamuboneraho umugisha. Gabire musigira murumuna wanjye Fifi kwa Japhet, nabo bahumaniwe nibakomere. Gabire abaye nk'umwana mwiza, abakundira abana, arabubaha nk'uko nanjye yanyubahaga, babana neza. Yewe murumuna wanjye yatindirwaga no kumva vakansi ije ngo Gabire bamubone mu rugo, abana bamwishimiye bamukunda. Amateka ya Gabire ni menshi, umuntu aba afite amateka menshi, kuko ntabwo yabayeho umunsi umwe, yabayeho imyaka twari tubanye nawe. Gabire rero amateka ye mwayumvise. Gabire yambereye umwana mwiza, ndamushimira cyane kandi cyane. Twari dufitanye imigambi myiza myinshi, namubwiye ko agomba gutumbagira akagera kure. Gabire yari umujyambere, Gabire yari afite byiza byinshi. Gabire yari umwana ukunditse, Gabire yari umwana mwiza, ntawe utakwifuza kubana na Gabire. Uwabanye nawe wese amonyeho imico myiza, yabanye nawe neza. Gabire ntabwo yari umwana uzi gushwana, niba mubwiraga ngo ikintu cyagenze neza, Gabire yarakubwiraga, wabona wenda umurushe nk'urakari cyangwa umubwiye nabi, akavuga ati nta kibazo basi, ntashobore guterana n'umuntu amagambo. Gabire twarabanye, tubana neza, ntacyo mushinja. Yambere umwana mwiza cyane cyane. Imana izamuha umugisha, Imana izamuha ijuru. Ibya Gabire ni birebire, ariko reka ntabwo nareka gushima kandi nihanganisha. Ukuri nshimiye umuryango wose wa Gahorihori, nshimiye abahagurutse bakadufasha, abadutabaye, nshimiye umuryango wanjye aho ndi, nshimiye umuryango wa Roger. Ntabwo bikwiye ko mbashima, ariko ndabashimiye nabo, kuko twese twahumaniwe hamwe. Ndashimira umuryango wa Japhet. Japhet ndamushimiye bihagije, byimazeyo. Ndashimira Kayisire, ndashimira Paul, ndashimira Kampire, ndashimira Denise, ndashimira Nyabatware, ndashimira n'abandi bose mwabyumvishe mugahaguruka. Yewe na Sironi ndagushimira cyane. Ndashimira ba Cecile,
ndashimira abakamasa, ndashimira Karisa, mukomere mwihangane. Birakwiye ko twihangana kuri uyu munsi wa Ngabire w'amateka, umunsi wa nyuma. Imana izaduhe kuzamubona. Reka nte kurambirana, ni ukuri. Imana ibahe umugisha kandi Imana izamuha ijuru, Imana izaduhe kumubona. Imana nyir'ibihe izamuha ijuru. Ndacyakomeje, ntabwo byoroshe ariko ntabwo nabura kubivuga. N'ibindi ni byinshi nababwiye ko umuntu atabivuga ngo abirangize. Uko umuntu azajya agenda abyibuka, umuntu azagenda abyibuka kandi ni ukuri. Ariko reka mvuge no kuri ako kanyuma. Ngabire mu kugenda kwanjye muri Canada yaramperekeje ku kibuga, turasezeranaho, ndagenda nawe arasigara. Ariko murumuna wanjye Fifi wabanaga nawe nyuma aza kubona agenda ye, aranditsemo abantu bamubabaje mu mateka ye. Ntabwo byari ngombwa ko mbivuga, ariko reka mbivuge, nabyo ni amateka. Yandikamo igihe nyina yapfiriye, yandika n'itariki ngendeye. Ntabwo byoroshe, ntabwo byoroshe na gake, ntabwo byoroshe. Yandika ayo matariki, ko ariyo matariki mu buzima bwe yamubabaje. Arambabaza ayo matariki nayo, ariko nta kundi, ku isi dutwaye. Reka nongere mbabwira andi mateka atoroshe, ariyo ya nyuma. Twabonye umunsi mubi, umunsi wo kwa mbere watubereye umunsi mubi, umunsi tutazibagirwa, umunsi wo kubura umwana twabanye nawe. Ntabwo byoroshe, ntabwo byoroshe. Umuntu wamubujije ubuzima yaratwandikiye, atwandikira ko yamukunze, Ngabire akamwanga, ariko aravuga ko azamubona, ko azakora ibishoboka akamubona. Ariko ntabwo byoroshe. Turamubwira ati se wa muntu we, ku mwana wanjye yagiye kwiga, ko twamutumye kwiga akagenda akiga akarangiza, ko azakundana nyuma ko atari igihe cyo gukundana, ko ari ku ishuri, wamureka akiga. Arakomeza aratwandikira, natwe turamwandikira, turamusubiza, uko twandikira tumusubiza. Niko umutware yandikiranaga nawe, nanjye niko nahamagaraga Ngabire mubaza ngo ari he, kuko yari yambwiye ko agiye muri stage. Niko nahamagaraga Fifi tumutumira message, niko twahamagaraga Japhet, niko twasangiranaga amakuru, niko Japhet twamukuye muri siporo, niko mukuru wanjye mama Loisi tubanaha, turamuhamagara tumubwire ibyo turi kubona. Mu minota mike uwo muntu adutumira umupanga ngo ari bumwicishe. Ngabire ndahamagara ndamubura, Fifi arahamagara aramubura na wacu. Natwe ntitwabyumva, biraducanga, tubura uko tubigenza. Abavandimwe twarahumaniwe, ariko mukomere, ntabwo tugomba guheranwa n'urupfu. Urupfu ruzashiraho, mukomere. Murakoze cyane, Imana ibarinde mwese.